ngo turi mu minsi igoye abagore muri iki kinyejana turimo nitwe benshi uranyumva abadamu turi benshi kurusha abagabo mwahoze muri na benshi twahoze turi na benshi ngira ngo urabizi kandi Imana ngo yabaremye nyumara nicyo gituma yadutubuye ngo mutazajya mudusuzugura cyane tugira nyine benshi urugo iki gihe no kwihangana kumwe n'umusaza naba mukecuru umuntu wese no kwihanganira urugo no kwihangana umugabo nakunanira ntuzabisakaze ngo abantu bose babimenye ushaka kumva ndi kuvuga gutya ku mugabo wanjye ntago ndi kumuvuga nabi ndi kuvuga ubuhamya bw'ibyambayeho kandi nawe yarabyakiriye ntabirenze yewe mana hari n'igihe yigeze amfata neza ku rwego nkubwe uzi icyatumye ndashaka nuko hari utuntu twinshi umugabo wanjye yajyaga nkorera undi mugabo hari utuntu twinshi umugabo wanjye yajyaga nkorera abandi batankorera urumva utwo ntago natukubwira nibanga jya kugira ngo abandi bagore bazajya kumushaka je ubwo nahise numva yarakaze urumva utwo twose nabo abadamu bari kunyumva bajye rwose pe ujye wirinda ko umugabo wawe wamubwira nabi cyangwa undi mushwana utupanga kuzashaka undi mugabo kuko abagabo bazabamara mu gihugu cyangwa ku isi yose ukabarangiza rero urugo rwubakwa no kwihangana mbere na mbere ikindi abamama ntibakigira ibanga pe biri mu bintu bijya bimbabaza ubwo rero abagabo bari kunyumva mujya mufata n'abagore neza kugira ngo batavuga iyo password yo hepfo kuko umugore ayivuga bamukubise iki inkoni ziri mu bintu bitatu bishaka gutuma umugore amena ibanga ry'urugo inkoni zikubise umugore kama n'ubundi niho handi nararushye tumaze amezi 3 dushakanye n'umugabo wanjye 3 yambwiye ijambo rikomeye yarambwiye ngo Sifa ndagutwaye ariko ngushize mu rugo ko twasezeranye ngiye tutarashaka no twabanje gukora ibyambere leta dusaba aranga ati nubwo ngutwaye sinkunda umumama ugira amagambo menshi sinkunda umuntu nsakurisha nkunda umugore w'umutima muri ibyo byose yavuze ikintu cyatsindaga nakubwiraga urwenya cyane yego none umuntu se kundambagizaho ntago nabashije kumuhisha ukuri namwe ntewe nigirira urwenya wihangana niyo yazaga kuko yagiraga makeya nagumaga mwinosheshwaho nkamuganiriza nkamutereta nyine ariko akabibona ko bifitemo mu maranga mutima kwa kwiyankundaga yaravugaga ati niho handi ndagukunda naho nagushyira ariko ndikwana bizami bizakunanira tubana muri ubwo buryo ibizami bye ikizami nashoboye yari yambwiye ati nkunda umugore w'umutima nukuri ndi w'umutima kuko yasanze uko asize araza kansanga ntanzu abandi baramfatiramo ntaho baramfatira mbega nta kintu cyabashe kunkura mu mwanya numvaga nari ndimo ndamukunda rero abantu bagiye bakubasha kumbaza ikintu cyatumye nkomera mu bintu byose naciyemo nayibasobanurire sibwo bwa mbere nari mbabaye ntiwicaye ngo baze umugabo wawe asiko jye nubahirije amasezerano kuki utigeze ubahiriza amasezerano twagiranye ibyo wansezeranije ibyo wanseje wowe warabikoze Yesu yarambwiye ati ibyo ni inkuru yanjye ni muri Sande Park twicaye ni inkuru navuga ngo twese tugomba kwisangamo kuko ibyo tutaciyemo bagenzi bacu babiciyemo abacu babiciyemo nubona umuntu aciye ku nkuru yanjye akavuga inkuru ye ujye uvuga uti uyu muntu no kubabarirwa akenshi twakira abafite ibibazo ibikomere nubona umuntu uciye ku nkuru yanjye ujye uvuga uti uyu muntu no kwigirwaho uyu muntu no gufatirwaho urugero uyu muntu no kubahwa ko yatinyutse kuvuga ibyo abandi wenda batajya bavuga uyu munsi ndi kumwe na Mukandayisenga Sifa subwa mbe dukwanye ikiganiro n'umudamu waje atubwira inkuru yakabaro ke urushako urubyaro uburyo nyine byagiye bimukoraho mu buryo bwose bushoboka pe cyane ubu nubwo akaye tugiye kuganira ariko wumve ko afite story inkuru ikomeye cyane mbere ko dutangirana na Sifa Mukandayisenga ndeka mwisabe ikintu gikomeye cyane tubana mu buryo bwose bushoboka ndashimira abantu mwese mwakoze subscription kuri ino channel no kuri pe nzamuye ibiganza byanjye vuga ni murakoze barakoze nange ndagufashije kubibahereza no kuri pe no kuri kuba mwarahisemo mukavuga muti reka twiyandikishe kuri ino channel ya Rweme Mbabazi no kuri ni ikintu gikomeye cyane kuri jewe utarabikora ukaburi kureba kino kiganiro ndakwisaye kora subscription kora subscribe sabone kuri ino channel yacu ni handantse ngo sabone cyangwa subscribe Sifa
karame wakoze subscribe se nawe narabikoze cyane nanjye maze kubimenya nawe umaze kwimenya Imana ishimwe ku bwabyo wambaye neza Imana ishimwe urabona nambaye neza kuri agatenge keza buryo nawe umuntu bitabera nawe bitabera nuko bitinda kuza ariko nawe bitabera cyane burya isaha Imana ibihari cyambaye nuko tugomba gutegereza kandi biraza pe nange nagiye mbibona nagiye mbirunguruka cyane birashoboka ari umuntu urwaye muri kano kanya nawe uvuga ati se nawe ndategereza bizaza sibyo birashoboka ari urwaye uvuga ati wama kwiruhukira sibyo barahari kandi arimbejwe n'umubiri muri iki gihe urimo cyo kuremba umeze nabi sha itwara igitwari umubiri ntukuyobore mu bitari byo kwiyahura byo kwivutsa ubuzima tegereza isaha y'Imana icyo nicyo nakubwira kuko bijya bibaho ko umuntu adakira akarwara nyine akageza igihe cyo gupfa kandi iherezo ryacu twese ni urupfu twese tuzapfa sinzi impamvu nagiriye aho ngaho ariko nibyo byari bikwiye kugira ngo tujye twiyakira nayo ni message tuba tugomba kwakira Sifa bimeze bite ndaho ndashima Imana ya maso yawe ko mbona isatukura usurira nari intege ntago nari ntago ndarira da yego amba ariko kurira nayo ni impano nta muntu ubyitekamo ngo arire buriya kuyana byiza iyo ubishoboye ibyo bikora subugwari niba kubwiye ngo umugabo kuki ngo umuntu w'umugabo kucyurira oya ahubwo narize ko nta bagabo barira ariko njya mbabona nabarize barira niyo marangamutima nyine babyanse akabona agomba kuyashyira hanze kera numvaga ko kurira nyine ari ibintu biciriritse ariko uyu munsi iyo mbonye okaziyo ndiririra nawe ujya urira ndarira cyane si cyane ariko iyo bibaye ngombwa ko ndya rwose biraza kandi nkabereka cyane nuri kutwumva mujye muruhuka binaruhura ubwonko burya nabyo biri mu bintu byongera igihe cyo kurama kuko niba guseka byongera igihe cyo kurama no kurira hari ibintu bituma uruhuka aho kugira ngo tuyifungiranemo duceceke niba uzi no ufite n'inkuru y'ubuzima bwawe ujye uza hano kuri ino cana twiganirire ariko pana babandi batubeshya kandi nabo bariho hariho iminsi yashize twakora ikiganiro cy'isa n'uti sinzagitambutsa ko nuvuga kirimo kubeshya Sifa rero reka twigire ku nkuru yawe y'ubuzima bwawe bimeze bute bwa mbere waje ngo tubwire inkuru y'ibyakubayeho bibabaje none uragarutse ndagarutse kugira ngo mbabwire abantu benshi bakunze kumpamagara shera barampamagaye pe ntibyabura barampamagaye bakambwira komera pore turi kumwe mbere na mbere ndashimiye abantu bose bo ku nkuru yanjye bajya bakora subscribe niko babivuga na komanteri bagakora share niko babivuga bose Imana ibaha imigisha myinshi ndashimira rero abantu bose bampamagaye abajya bankurikirana abajya bakanda bagakora like bose Imana ibampera imigisha nabo kandi ngira ngo barabibona kuko byasa kose ko wahindutse kandi baranabona konsa neza barabibona rwose rero nta kindi kibitera nuko nagize abasangirangendo bagiye bambwira ngo komera humura Imana iragukunda turi kumwe kuko hariya hirya tuba hari igihe uba wumva neza kabisa urimo nasenga nakirwe neza ariko ukibaza ni gute nazabona umuntu usuhuza nanjye ariko akaba akomeye burajira nta bintu byiza bibaho nko kumenyekana byaba byiza mbere na mbere ukamenywa na Yesu Imana ikakwishimira gatatu ni byiza cyane kumenyekana ukajya nawe umuntu ukuzi ukubwira ngo komera mu gihe usitaye komera wabona ni akakubwira ati hangane mfite abasangirangendo benshi rero namenyeye ku nkuru yanjye nabo baramenya barankunda icyo gituma ngarutse cyane ko bagiye bambaza ikintu cyatumye nkomera mu buzima bwose naciyemo ari igihe ariko ntabwo ndi bubivugeho cyane ngo mbitindeho tuhita twigarukira ku nkuru z'ubuzima bwanjye ndabashimira rero mwe muri Swaziland Amerika Ubufaransa Ubwongereza mu Busuwisi n'ahandi mu bindi bihugu bitandukanye Kenya Norvege mu bihugu byinshi mwagiye mumpamagara bitandukanye duhana imbibi ndabashimira cyane rwose kandi Imana ibahimigisha ndetse hari n'ibindi bihugu nibagiwe mwese aho muri mwubahwe
Imana ibongereye iminsi yo kurama cyane. tukiri mu isi Imana izagume kubaha ingororano ibateze intambwe no mu ijuru kandi tuzahurireyo. Yego Sifa. Icyo nicyo kintu cya mbere nakwifuriza abantu bose bari kunkurikira n'abanyumva n'abandi bazagenda biyongera ku bari kunyumva. Bose mbifurije kurama kandi cyenze kuri ibyo umwaka bawutangiye bazawurangize neza. Kuko twawurangije neza. Wenda Sifa ataravuga icyamukomeje ndashimira n'umumama hari uwancishiye amafaranga umwe yaravuga ati sinshaka kuyacisha kuri Sifa ndashaka kuyacisha kuri wowe. Uwo mumama ni hano mu mujyi wa Kigali, ni umumama uwo ni umunyarwanda, ni umumama ukomeye cyane, umunyarwanda utuye hano Kigali. Ibaze ari amafaranga uzampuze naye muhobere kabisa mugwemo no kubanza kubisaba uzabimusabira. We yari yambwiye ati nzamubwira tegera ze Kigali nyuma nyine kubwo umwanya urumva ni umuntu ukomeye. Yego aranguti nta mpamvu mfite umwanya mukeya nibishoboka tuzahura. Uzaye amafaranga umunsi nyabona. Yes. Nahise mbanza mbere na mbere gupfukama ndasenga. Nibwo bwari bubaye ubwa mbere. Yego. N'ubwa mbere umunyamakuru yarasoye amafaranga akacisha kuri konte ye akayampereza. Yego. Ngabona rabikuje ntabwo natinze no kubyumva ko hari umuntu yawe nkajyana wowe nkagera wanze kwivuga. Bira bintu rero ntibisanzwe. N'abanyamakuru bake bajya babikora. Abandi bigenda bitese cyane. Abandi bigenda gute se ahubwo bira ni surprise. Yego. Nkuko ujya no mu nzira ukabura n'umuntu agahita guhobera yakubwamo yaragiza kuguhobera ukisanga n'akantu kakabara kaje ku mubiri. Nkuko ujya no mu nzira ira ni surprise mbega yakaga kuri njye ubuzima bwanjye. Imana izabimuhe umugisha nawe waranatumitse neza. Rero uzamumbwirire ngo Imana imuhe umugisha imutereze intambwe imukomereza amaboko imurinde mu bihe bizaza n'ibiriho kandi nawe kumpera umugisha mwarakoze gutumika. Mwakoze nawe Sifa. Nukuri kandi impamvu ngo warakoze nuko uyu munsi hari urwego umaze kugeraho. Nawe azaba ari kubibona. Naza bari kwibona. Yarabibona rwose komeze neza. Naratumitse Sifa rwose amafaranga yamugezeho. Mbwira Sifa nuko niki ngo cyagukomeje rero. Abantu benshi babonye ibyo waciyemo by'urushako. Umugabo wa d'abord mbere kutubwira icyo umugabo wanjye cyagukomeje umugabo wawe yayifashe gutabona uri kuvuga ko umugabo wanjye arabizi cyane ko ibintu mba mvuga. Yego. Ntabyo mbeshyamo ntago ari ibihimbano nkuko abantu bashakisha inkuru. Ni ibintu byambayeho ndetse cyane ko inkuru z'urugendo rwanjye ni ndende cyane igifite ibice byinshi bitandukanye ko nzagenda mbibagezaho. Intego yanjye rero si yo kubibabwira gusa ngo mpore ndira ahubwo niyo kubabwira imbaraga z'Imana. No kubwira abantu byinshi tunyuramo ko ariko hari igihe tuzabisohokamo. Naje gusanga ko kari byo kumwa bimbwiraga hari ibihe by'imibabaro n'ibihe by'umunezero. Umugabo wanjye rero yarambwiye ngo nzabashimire namwe ubwanyu muri kundeba kandi mu by'ukuri nawe hari ibintu byinshi bitagiye bimuturukaho bitewe n'imbogamizi z'ubuzima. Ikindi kandi kirenze kuri ibyo ngibyo umunsi nyohereza y'amafaranga yarambwiye ngo nguyu ni Rwema Mbabazi kabisa. Rweme yarahari yarahari Yesu ambwiye ngo ngo uyu muntu ngararenze ni umukristo kabisa uyu niwe. Ubwo rero arambwiye ati uzamushimire cyane. Ubwo ni ukuvuga ngo mu buzima busanzwe bagiye bambaza n'inkuru z'ubuzima ibyanteye kwihangana ibyanteye gukomera ari ibiki nibyo ngira ngo mbabwire muri aya masaha kugira ngo buri muntu wese nawe ufite ibibazo akomere. Ariko Jera nasanze abahanduzi bose abahanduzi urabumva ni mu gihe ryakwishe burya ntago abantu bose bahandurihwa bose bahandura kimwe. Hari uhandura abuhaho hari n'uhandura ajombamo cyane. Burya n'uhandura ajombamo cyane uzamubare kuko niko azaba yarahamagawe. Nuhandura abuhaho nawe uzamushimire kuko nawe mu guhandura kwiwe nayo ni impano yiwe. Nawe atanga icyo afite. Ndashimira rero wowe wampamagaye. Hari igihe umuntu agufata akagushyira muri babyita kuboroka. Hari abantu baragiye banshira bari baramborotse mu buzima n'ubu birashoboka ko bamboroka ariko ndashimira Imana ko igihe kigera hakaboneka abandi bakakubwira ngo twe ntituzakuboroka turakuborokoye ngo no mu buzima bwacu. Nyine hari ukuntu umuntu akureba akakuboroka tubitewe nuko abona ishusho yawe isura yawe amaboko yawe mbega ibiganza byawe bitamusuhuza. Yego. Abantu bose ntago ariko ngukoze mu biganza uremera ariko birashoboka ko hari n'igihe utari kwemera. Hari n'abandi bameze kwemera ndamutse nzi ko ufite grippe ntayikwanduza. Bonyine none ari n'uwakwangarira azi ko nta grippe ufite. Ko nyifite sawo ndakurangiza. Aya ntacyo wantwara uzi ko mu biganza nk'ibi ngibi
Jewe Imana izamfashe tukiri muri iyi si kubera ubuzima nanyuzemo n'ibibazo nagiye mpura nabyo. Yego. Ntizajye impuza n'abantu bakomeye bampa ku mafaranga yego. Ahubwo izajye impuza n'abantu bakomeye bankura mu biganza nanjye nkumva ko nkoze mu biganza by'abantu bakomeye. Ongera ngo oya urakomeye. Oya gukora byose nkomeye. Mbere na mbere Imana ariko mu isi nari abantu bakomeye nta birenze none. Bakomeye sindimo. Ariko wa undi akomeye. Wa undi ndi kumushaka nzamuhobere. Ukuntu nzamuhobere. Yego. Nzabanza senge nimara gusenga. Mbone muhobere. Harimo abantu babakire mu ndugu bafite umutima. Uzi umumaro yangiriye. Birumvikana. Ndaje ngo kubwira. Ari amafaranga nayabonye akenewe. Yego. Nari mfite inzu nyubatse umwaka. Ubu nirigeze nubaka inzu irahirima. Yego. Inzara indiye nkajya ngenda mpangura itafari ngurisha abantu bitangiye barabizi. Abari Ako sinakuvuga ko turi ku ishuri. Ntacyo. Mu kizami ubu nta gisobanuro kibamo. Yego. Urakora ibizamu karangiza. Noneho umukosozi yaje gukosora. Nukubaza ngo iki cyari kiri he warakije. Ubwo nimva ku ishuri rero nzagusana uko byari bimeze. Yego. Amatafari rero nkajya ngenda ngakora rimwe nkagurisha kugira ngo ndye. Ngakora indi nkagurisha nzagukora n'amadirishya. Igihe kiza kugera haboneka muramu wanjye wari uvuye hanze muri Kongo. Yego. Na ya pariseri se wabana antegeka kuyigurisha kugira ngo tumwubakira ahantu leta yamuhaye inzu. Ndayigurisha. Yego. Tumwubakiramwo tumuguramo amabati turamwubakira. Sigara nta pariseri nimwe ngira. Yego. Mbo ibyo bintu nabyo bishobora abantu bake. Ko umuntu yakubwira ngo kurisha witangira undi. Nayigurisha rero ntacyo ndeba ko nabona gafite abana benshi nge ngifite umwana umwe. Kabona kwishyura icumbi kwanje binyoroheye ariko bizamukomerera kuko ari yarakiza mu Rwanda. Mbo mbaye ahubwo igihe kiza kuzajyana abantu ariko rero nza kuzicuza. Nkunda kubwira abantu ngo nugirira umuntu neza ntuzabyicuze kuko ingorano hirya zirahari. Kandi nukuri ziriho. Yego. Mubikore nk'ababikunze. Cyane. Ibi muba muri gukora birashoka kuba ari akazi cyangwa nta nakazi karimo. Ariko twebwe tubagana tukaza tukabasanga mukadutega amatwi mukatwumva mukatuganiriza nibyo birimo ingororano kuruta ibyo mwe mwabonamo ingororano. Ibi nibyo birimo ingororano kudutega amatwi. Rero wa mupapa yarubatse ararangiza nguma mu icumbi ndibamo ubwo biza kurangira na hantu mpagurishije nubako nagiye ngena nkura amatafari nyarya nkura amafaranga nyarya ubwo umusaza ntabwo yari ahari ndavuga umugabo wanjye ntabwo yari ahari. Ubwo mbayeho mu icumbi nta naho nteganya kuzabona ikibanza. Igihe cyaje kugira rero ngura ikibanza uburyo nakibonyemo ni mu mbaraga z'amasengesho kandi kwihangana pe bitera kunesha. Aba mama banyumva cyangwa abapapa banyumva abasore abakobwa buri muntu wese ku cyiciro cy'iwe uri kunyumva yakire ko kwihangana bitera kunesha. Nta musozi uri gutarangira. Gusa ndabizi neza ko hari imisozi hariho n'udusozi hariho n'agasozi ariko burya buri muntu wese agira ke gasozi. Kandi burya gasozi kitwa gasozi ntago kitangwa n'indi misozi yose ku isi. Udusozi ni twinshi imisozi ariko gasozi nako umuntu umwe. Burese gira ukaremera. Buri muntu wese agira ke gasozi yego kandi kamuremera bitewe n'igihe arimo. Rero waba umukire waba umukene ku gasozi kawe kaba ko kurya neza yakuguseka kabemo neza cyane cyane nuhura nako gukubitwa n'umugabo uziyakira umenye kwihangana nakawe gasozi. Ndashimira rero buri muntu wese umenya kwiyakira mu ke gasozi. Kuko nawe wiyakiriye. Nange nari yego. Nange nari yakiriye. Mu dusozi twacye mu gasozi. Mu gasozi kaye nagiye niyakiriye. Ubwo rero naje kugura pariseri. Pariseri bayaho ndahiga ukongera kwa muganga nza nkongera ngahiga. Urwaje umugabo. Ndwaje umugabo nkongera nkaza ngahiga uko ntashyimva kurwaza umwana nkoza nkanjya ngahiga bikanga gusa ndibuka umunsi umwe Imana indimbiramo mano babyita mano hari mano utora. Nigeze ntore igikapu cy'umukire kirimo miliyoni 5 ampamo ibihumbi 50 arangije arambwira ngo uzapfurwa. Uzapfurwa. Ati ubu nibwo burokore myize sinzabyibagirwa. Nari nyatoye ahantu haruguru yo kucyagara byambayeho. Burya umuntu wese nkubwiye ko umuntu agira amano ye. Uwo munsi urumva ntabwo iyo nyafata wenda sinari kuyashobora no kuyabara. Wenda ariko unzibonye nazibara ubu nabishobora kuyabara amafaranga. Ariko icyo gihe bishaka ko ntago gushaka kuyabara. Cyangwa nkajya no kukurata nkajya ngweno ndebere. Ariko uyu munsi nyabonye ntabwo nta muntu nahamaganga azamfashe kuyabara. Nabishobora ariko icyo gihe ndabyibuka naragitoye tubikuye kuri mano y'umuntu. Mbo arambwira ati fatamo 50 mira baragurya amafaranga sinzabyibagirwa yampaye ntabwo yari mu manyarwanda nanto yari mu madolari yaranyeretse afungura igikapu cy'umukara nk'iki aranyereka nsanga ni mu madolari ariko akora hano mu mufuka inyuma ampamo ibihumbi 50 ariko aransubiza ngo uzapfurwa. Ibasasha
abari barekunda barambwira ngo nawe ikigwari aba baransubiza nyine ngo ngo uzanapfa urwo nyine ariko ingorano ziriho nubwo tubabara ingorano ziriho ndabyibuka rero niko Imana yaje kungirira neza impamano ikoresheje harimo abapapa twasenganaga twagiye dusengana bari hasi bakaza kujya hejuru dukorana umurimo w'Imana boroheje Imana ikaza kwajya neza umpaye inkunga y'ibihumbi 150 amafaranga 200 200 ndayacuruza na 50 nyagera ku rwego agera muri miliyoni n'ibihumbi 100 yego nyaguramo parcelle iyo parcelle nkubwiye rero nayubatsemo inzu nayiragenda irananira imbere akaga inzirananira inzu y'umugore kugira ngo uyuzuze ntibabyoroshye hari ubwo ubushize nabikubwiye oya burya yari hari nagombaga kubwira ko atari cyo cyari cyanzanye hari abatanu bakajya ngo twaje no gusaba ariko ntago cyane bari ibyo tugira ngo abantu bakomeye natwe tubona badusubizamo imbaraga banaduhaye twarya no sara umuntu wanze kurya banaduhaye twanabyakira ariko cyane dukeneye abantu batubwira ngo pole homura komera sheri sheri n'umuntu wese wishimiye umva umutima wabuhokeye nta biba birenze ubwo ngubwo rero icyo uyu munsi uracyakene ukubwira gutyo erega nubwo aburi umukecuru ukeneye umuntu ukubwira ngo sheri ntabwo uri umukecuru ariko nubwo abushaje sheri rero ni umuntu wese wishimiye mu mutima urakabimubwira nawe bayikubwira umva nk'iki umugabo wanjye nawe yankoreye surprise arabimbwira yewe ati sheri mwiriwe nahise mbwira ati wenda kugurira akantu ajya akunda kunyuzamo cyane iyo ativumbuye akabimbwira wumvise bimeze bite ni byiza inshuti yanjye muvandimwe ufite abavandimwe benshi batandukanye baturutse hano ibyo bintu ntabwo nakubwira ntacyo nabinganya sasa rero hagira umuntu ubwira uyu muvati komera sheri komera nshuti komera nshuti ako kantu jera ni byiza cyane hari igihe wigeze wumva barakabuze ugakeneye umuntu ukubwira ngo komera babyita kuba muri kwe hari igihe umuntu aba muri kwe na telefone ifata ngo reka wakwandikiye reka da ngo reka wagushuhuje reka da none n'iminsi ubamo jera hari igihe inzara yandiye ndabyibuka ariko ndaza kukageraho mu kanya bo reka mbe ndetse nanjye kugura icyo kintu rero cy'uwo mubyeyi kugira ngo wumve agaciro ke n'abandi benshi bamukurikira barumuna be bakuru be basaza be base wabo mbo iyo nzu yari yaranane yarambereye akaraha kajya he hari ibintu mu barokore bakunda kwitaga amarozi ariko ibintu byose si kari amarozi hari ibintu bitananira kubera ubushobozi bukeya tukitwaza ngo ni inyatsi ariko inyatsi nayibaho inzu yaragiye yarananiye ariko ejo bundi pe Imana yaramfashije uzambwiye ngo ya mafaranga yakoze umurimo ukomeye nayafinyuje inzu nubwo bwose ntarabona ibyo kuyikinga mbo no kuba yari bwarangira ariko izuzura mve mu icumbi izuzura ndabyizeye jya uzansura ahantu nzaba ndi uyirebe reka no kubikwemerera sinjye nemeye ikintu sinjye nemeye ntabwo yari kubyemera ndamutse napanze kuza i Rusizi si Rusizi ni Rusizi rwose kuki se ntago sura wazanyujije musuka urabagira Rusizi mafite Jose Mukiza Jose ni inshuti yanjye cyane bavuga niwe nawe harabandira niyo Mukiza Jose nanjye hazagenda haboneka n'abandi uzihangana udusure urumva ni nako kaye ntarakandagira surprise ikomeye ibaze ne wansuye ibaze ntabirenze oya biba binarenzemo gake wihakana nuko nubakamo inzu rero ubwira uzamumbwire wa mama ngo nawe umwe mu bantu b'umumaro mu buzima ntazibagirwa ku mutima wawe nawe arimo nukuri mbivuze nteze ibiganza Imana imuha umugisha mbikuye kandi ku mutima nta handi nari kubivugira kuko waramumpishe burya sinumvaga ko hari umuntu kuko numvaga ko ari wowe ariko pe uzambwire ngo nifuza kuzamubona ko ari umuntu ariko ntabwo nabyumvaga rero ntabwo nabyumvaga usibye ko tubonanye nibwo ubu ngiye nabyemera neza kuko ntabwo abanyamakuru kenshi bakunda gushobozwa gusohoza ubu butumwa nk'uko wabusohoje bakambwira iki kintu nagisobanure ntabwo hama amafaranga y'undi muntu ubwo ntanga nimeze umuntu akayacishaho kugira ngo ntazagira wanasanga nawe yarabikoze kugira ngo arebe wenda kuri n'inyangamugayo n'inyangamugayo pe nange ndavuga utangiye nabyo birashoboka ntabwo ushaka n'abandi bajye bagera ikirenge mu cyawe n'abakigezemo Imana izabaha imigisha gutwara ibitari byawe no mu buzima busanzwe iyo umuntu aguhaye amafaranga ngo uhe mugenzi wawe uhe umuvandimwe ubabaye warangiza ukarya amafaranga y'umwana ubabaye kandi amafaranga ni menshi ntiyatesha agaciro uzi ko ari amafaranga hari umuganga utayahembwa na mwarimu hari umwarimu utayahembwa yewe we uzi ko nagiye kuyabikuza yesu nawe ndukora nk'ako kubikuza miliyoni ubwo rero
reka twikomereze twati mu tuntu n'utundi ntabwo rero byarangiye gutyo amafaranga yangiriye umumaro rwose ndashima n'abandi bagiye bambwira ngo kanda akanyenyeri tikanda akanyenyeri reba ku ifone ari cyo tukuganirijeho hari n'abandi batagiye babasha kugira icyo bampereza ariko bakambwira amagambo akomeza umutima wanjye abo nabo bubahwe hari n'abandi bagiye bansezanya ibyo bazankorera ariko abo ngabo wenda twihuse kuri iyo ngingo siyo tujye kuganiraho byaragufashije yanzu hari icyo yagezeho inzu hari icyo yagezeho cyane narayifinyuye narayibatigera hejuru hasigaye ahantu hato ntarafinyura mbona imiryango ntabwo hakinze cyane kandi n'umuntu we wanyemereye ngo azamfasha kubaka ariko niba byamugendeye ese umugabo ntiyishimye nasa atishimye erega nawe ntabwo abanyanse ni iminsi sinabwiye ko ajya pirime ebyiri yego hari igihe banamuhamagara bakanamwambura ngo agiye kumuha akazi ntako ubona aramutse abonye ubuzima bwiza nawe yamfata neza iyo abona ukora ugatunga urugo we wenda byanze ntiyishima arishima cyane mba mpamya ko nta n'undi mugore yazana umugabo wanjye si uko anyanga bite n'ibyo umukorera nawe hari ibyankoreye imbere y'uko ubuzima buhinduka ariko igihe cyaje kugenda nibumva ko byaje kujya biranga rero nasanze umwanzi w'ibyiza cyangwa amasani satani umwanzi w'ibyiza ni satani none se witwaye ute kugira ngo umugabo wawe kabone n'ubwo mutabanye neza mu bihe runaka uvuga uti ngomba kumugumaho ibyo rero abantu bagiye babimbaza cyane nibyo ngira ngo mbasubize ikintu cyatumye numva ngomba kwitwararika kandi ngakunda umugabo wanjye burya umuntu wese wagukuye mu bukobwa akagugira umugore akwiye kubahwa kuko hari n'igihe uvuga ngo arakwanga atakwanza ari ubushobozi cyangwa aragiye guhiga cyangwa ari ibintu nk'ibyo ariko nge iyo nitegereje mu bintu byose nagiye ncamo hari uwambajije ngo hari uwanditse muri komanteri nagiye nzisoma cyane nkunda gusoma komanteri ngo umugabo ngo uta umwana akagenda ntabwo yamuteye kubera ko yari amwansi hari ukuntu buriya abadamu twihangana ibintu byinshi abagabo badashaka kwihanganira kimwe nuko kandi ibintu dukomerera byinshi by'ingo abagabo batabishobora mwebwe muremye mu bumana imana si ntiyihangana imana irihangana ariko wibuke ko mbere na mbere buriya umugabo bita Yesu niwe utuvugira ati dore n'uyu ninjye wamubambiye mubabarire imana yo kuntu iremye yabirangiza inabirangije ariko Yesu umwana w'Imana ubwe niwe wadupfire niwe uzi ubukomere cyane niwe ujya kudusabira ku Mana namwe rero mufite kimwe cya kabiri mufitemo ubumana mukora nyine nk'abantu b'abagabo kandi byongeye ni mukomoka kuri we rero niyo mpamvu ari ibintu byinshi mutagomba kwihanganira natwe tukoze muri bene Mariya arabizi ko yihanganiye ibintu byinshi cyane kugira ngo abyare Yosefu nicyo gituma rero umumama wese namwifuriza gukomera hari igihe waba ufite urugo byanga umugabo agukubita abagabo nabo bamenye ko iki gihe turimo atari cyo gukubitwa abagore isi rwose turimo uko igenda itera imbere ndabona numva ikiganiro numfite naho abantu abagabo nabakuramo iki cyo kujya barwana n'abagore kandi abagabo nabo bakikwamo ibintu by'amarari yo kumva bajya gushaka izindi ingo ku ruhande bataye ingo zabo kuko umugore wese yaba mwiza umugize neza shera umugore wese ni mwiza hava akagera uhereye kuri mama wakubyaye kujya kuri mama umugore ni mwiza wamugize neza rero ndashimira nanone abagabo mujya mwita kubafasha banyu mukabagira neza bibarinda cyane kureba hanze kandi numva utegereje umugore wo hanze cyane uzirinde ugira ahantu ugarukiriza uzirinde kubyereka umugore wo mu rugo rwawe basi ugira aho ugarukiriza kugira ngo umugore wawe ntibimutere umubabaro kuko igihe cyose umugore ababaye avuga nabi kandi ukakubwiye nabi kugira ngo ngarukure umugabo ni nayo mpamvu mboneraho kwibutsa abamama cyane bankurikira abankunda abo tuganira kwirinda kubwira umutware wawe nabi mu gihe ubabaye kuko cyane mu kanwa kaca abamama Imana itwumva vuba cyane byihuse kuruta uko yumva abapapa none se wowe benshi barakubaje bati ni gute wihanganira umugabo wagutaye mu bikomeye ufite umwana wanyu mwembi muri babiri warurwaye bikomeye cyane ariko we agafata yamba akavuti irwarize akanamujugunya ikintu cyatumye nihangaraho nibacyumve njya nkunda kubwira abantu ngo niwibuke nabi umuntu yakugiriye uzibuke n'ineza nkunda kubaza abantu ngo kuki mwibuke nabi ineza ntimuyibuke nibutse ineza y'igihe twabanyemo mu rukundo nibutse ajya kundeshya andambagiza birashoka ko nanjye arantu naba ntaramubereye heza birashoka ko nanamubereye heza hari aho namubereye heza ariko hakaba igihe tubaho nabi birashoboka nibutse iki rero nibutse uburyo yandambagijemo yarankundaga ajya ati sinzakubabaza bivuga ngo ibyaje byaramutunguye yambwiyaga ko azajya ntembereza ahantu heza
ni umugabo w'imandevu w'urukara ariko ndamukunda afite mwene zino bazita gute zawe okay nk'izi zanjye izanjye ni fake afite urumva ufite agiye afite nani ubwoya yego mbo nabonaga nyine tuberanye urebye muri fiançage numvaga azamfata neza ni umugabo uhandubutse ndamukunda pe ariko ntabwo ndi postinga ngo abandi barebereho bamufateho n'uwanjye uravana usanga bamutwaye ntabwo babikora ntabwo babikora kandi tuba twanabisengeye nicyo gituma agenda gushakisha byakwanga agahita ko aza akamba hafi ntabwo ajya atinda bitandukanye na mbere ubwo ni ukuvuga ngo rero nibutse uko yankunze hari igihe agiye ajya gukora agakorera igihumbi kimwe cy'amanyarwanda agahita akimba tukakibara kugihahisha iminsi 2 byemere ko bishoboka Jera bibaho yego ubwo nibutse ikindi gihe muri ibyo byose nibutse ko hari igihe narwaye aramesera nkibaze se ubundi uzaza we azanezeza kurenza uwa mbere ese we ntazambabaza kurenza uwa mbere ngahita mpitamo gushinyiriza cyane nanasengaga mu gihe ngeze mu bikomeye nk'abati n'ubundi ni wahandi cyane ko hari umugani mama yajyaga akunda guca uvuga ngo uwarose nabi urinda buke nkavuga nti sibu wasanga nararose nabi nkagenda ugashakira ngo ugiye ubyasazi ngazimira nzima nkavuga ati reka nakiri iyo migani y'ibyasazi azimira nzima ubwo nyine mba muri ubwo buzima gusa bwo kwihanganira ibibi kuko ari n'ibyiza twabanyemo nkunda rero ngeze mbwira abantu ngo kuki bibi ukinabi ukumva none wajyanye umuntu ikibazo ukiyagirwa neza yakugiriye ngewe ntabwo nshobora kwibagirwa Jera hari umuntu twahuriye kuri channel imwe ntavuze izina hantu uwo muntu nyiri iyo channel akoramo akantu gatuma mbabara noneho uwo muntu twari twarahuye nawe yari uwo hanze muri Suwede ambo yaje kwa ngunga kamboroka amborotse nshaka indi telefone ku ruhande kubera kwibuka ineza yangiriye ndamuhamagara amusaba imbabazi mfukane ntabwo nari namututse nta cyaha kirimo ubwo bya bintu byari bijyanye n'ibyo by'amafaranga ngo barayohereje ayohereje barayarya bigenda ute bigira uko nyine mbajije ndahakana yambajije ngo baguhaye amafaranga atwohereje ndayahakana kandi kuko nta nayo nabonye pe noneho bihuza nuko we urumva yabwiye nabi uwo munyamakuru noneho umunyamakuru akabazwa nuko nabivuze kandi nabwo sene kwemeye ibyo ntabonye noneho umunyamakuru nawe naramukundaga nubwo bimeze uko nawe haraho yambaniye neza ariko amafaranga ubundi n'ujye yashika ujye ushyiraho akabazo ujye utsikira kuko abantu benshi arabagusha n'abantu bake binyangamugayo nk'uko kwawe pe nongeye kubisamo wihangana dushyitse aho hantu rero tubikuye kuri cya kintu gituma nibuka ntujye ngo njya nibagirwa ahantu twari turi ndahibuka dushyitse aho hantu rero uwo muntu byabaye ngombwa ko arabamborotse menya boroka n'uwo muntu ambo ariko ejo bundi naramwandikiye kuri WhatsApp nkoresheje indi nimero arampamagara arambwira ati Sifa uri mu bantu bake mu Rwanda mbonye nibwo bwa mbere mbonye umuntu ubabazwa nuko ntari kumuvugisha nari nabikoze kugira ngo uburuhutse mu mutwe mbanze ndebe nanjye nduke ko kwakira kwa aya mafaranga utayabonye byarananiye noneho rero uwo ninde wandi wo muri Sweden nuwo hanze niwe wabimbwiye ibyo ati rero uranshimishije cyane nuguma gutyo mu ijuru uzajyayo wanejejwe n'utuntu nagukoreye n'akantu runaka nagukoreye ntazi niba nabibonye byose ati none uhisemo gushaka indi nimero mpamagaraho ngo ufungure umutima wanjye wose ndakwihaye rwose n'umumama ndakwihaye umbabarire kandi nanjye undushije ubutwari urumva ikintu nibutse kuba byonyine kuba ubundi umuntu yakubwira ngo mwiriwe tuzatesha agaciro iyo nimero akubwira ngo mwiriwe niyaba 500 akayaguha kuki se yaguhaye amayinite agura 500 abaho ntuzatesha agaciro abantu rero bakunda iyo ngeze ngo ndakwanga abantu bajye bibuka ineza nibihe bagiye bamarana n'umuntu ntugatakaza umuntu gutyo gusa juste ko yakoze ikosa ngo kuko yakoze ikosa ngo wumve ko atumureka kabaye mubi umugabo wawe se ntabwo yari yakoze ibintu biremereye kugutana umwana akanajugunya bakira ariko nta birenze hasi we yamujugunye kubera ubwoba ibintu yakoze nta byamubaye kubera ubwoba nisa ubishaka imaze akaguhakana n'urugero ariko arabizi ko byabaye we yagize ubwoba kureba umuntu ariko ubundi jana no kutajya wumva uwo mwana wanjye yanganaga gutya n'akaboko umuhaye nyine agagaye kumeresha nuko ari bwo bwa mbere yarafashe umurambo mu ntoki ajugunya hasi nyine yari ikanze mbega muri make umwana yamucika urumva rero ntabwo yakubwiye amagambo atari meza nyine urajugagari yarambwiye ngo niba utari yakira uzagagara urajugagari njye nari yakiri kwakira umugabo nk'uwo ngose uwo mutima ukura he umutima burya isuku igira isoko ahantu uba waravutse niho habitera papa rero yitwa Mpeta Macho Mudene yari yaratwigishije umurage ukomeye
yaratubwiye ngo yatubwiye ijambo rikomeye, yatubwiye ngo umuntu uzirinde ko umuntu akumenya mbere yuko umumenya. Umuntu uzabanze uharanire ko wamumenya mbere yuko akumenya. Aratubwira kandi kugira ngo ubane n'abantu nuko uzagira make kandi ugacisha make. Aratubwira kandi nugira neza uzagire bose neza kuko utazi ahazera imbuto. Arangije atubwira kandi ukumubona ngirira abantu, papa yaragifite amafaranga yaje gukena. Ariko ni umugabo ntago ari umuntu wa fake. Ndamwubaha n'isaha azahore yubaho. Rero yari yaratubwiye yajyaga kunda kutubwira tukamase papa kugira abantu neza, ukubakira abantu amazu. Nubwo umva ncumbitsi iwacu hari hakomeye, gusa igihe cyaje kujya papa nyine aba mu buzima bubi, arakena bibaho ntabirenze, atakibasha nyine kuba yamfasha. Ariko umurage papa yadusigiye ngiye narawubonye wangezeho. Wangezeho gute? Ni ukuvuga ngo yajyaga tubwira ngo ineza murimo mubona ngirira abandi mwe muzayigirirwa nabo mutazi mu gihe kitari iki. Yashingiye abana benshi, yubakiye abana benshi, ariko ngewe ubu ndacumbitse. Ariko akatubwira ngo mbere hanyu hazaba heza. Ubu rero nibwo buzima nabayemo, nicyo cyanatumye mbasha kwihanganira umugabo wanjye, nicyo cyanatumye mbasha gukomera. Igihe cyose najyaga nibuka ibyo papa yambwiye, aracyariho n'isaha ndabyibuka. Kandi burya ngo utibutse ibyo yasize avuze apfana iki? Utibuka ibyo yasize avuze apfana ubworo, usuzugura umusombana bw'apfana ubworo. Na umugani nyine kandi ugana kariho ntabire. Apfa nyine hari icyabura mu buzima. Nyine hari ibintu babibuze mbega musemba buzima. Rero nibyo bintu byagiye bibasha kunkomeza, nagiye nibuka cyane, nkagenda nibuka ibyo bintu papa yaragiye atubwira, nza gusanga bifite umumaro. Nibyo byankomeje byanteye kunamba ku mugabo wanjye. Cyane ko atari bwo buzima bubi nari mbayemo aho ngaho. Nabaye mu buzima bubi aho ngewe nzi kuntu barya ikinyamushongo kiraryoha burya. Ibinyamushongo babikwa mu gishinani mu cyagishishwa ukabikaranga. Ibinyamushongo arye. Ibinyamushongo ni ibishorobwa bigenda hasi ariko ibyo twariye byari binini. Ibinyamushongo twariye byari binini. Naribwa. Okay, ubusanzwe hari abantu batabizi ko biribwa hanze y'u Rwanda mu Burayi. Icyo twabirire mu buhungiro. Ariko urumva nari narabiriye, nari kubiswe imvura yatunyagiye. Twagiye dushyingura umwana tukamwishyingura turi abana batoya, ukamucukura ukamuhamba turi kwirukanka. Ibyo buzima twabubayemo, turataha tuza mu gihugu cyacu cy'Urwatubyaye turi amahoro. Ibyo byose twabinyuzemo. Rero kwa turi amahoro mu iki gihugu cyacu cy'u Rwanda twari ibintu twabanje gucamo. Ibyo bintu rero nibyo bituma n'ibyo duhura nabyo twe tugakomera. Ugera hakomeye mu rugo uravuga uti ntabirenze, sibyo birenze kubyo nabonye. Ndushaho rero gukomera. Siko tujye tubona abagore benshi, tujye tubona abagabo benshi, akantu gato kamukwita mu rugo ati n'umwana wundi, reka nawe mwereke ko ndi umwana wundi. Mbese aho kugira ngo mwace bugufi yerere imbuto undi azahinduke, ahubwo agahitamo kurwana. Oya, bira bintu ntabwo ari byo. Abari kunyumva, abankurikiye, reka mbabwize ukuri cyane abamama. Imisi turimo jera byemere. Ubu turi mu misi igoye, abagore muri iki kinyejana turimo nitwe benshi. Uranyumva? Abadamu turi benshi kurusha abagabo. Mwahoze muri na benshi. Twahoze turi na benshi ngira ngo urabizi. Kandi Imana ngo yabaremye nyumara. Nicyo gituma yadutubuye ngo mutazajya mudusuzugura cyane. Tugira nyine benshi. Nabyo turabishima ariko namwe turashima uko mungana. Rero aha tugeze. Iyo tuba benshi twe kubahote mu karangira. Ikinyejana turimo rero abadamu ni bankurikire. Turi mu gihe byemera cyane ko umugore akwiye gufata umugabo we neza. Mama uri kunyumva, murumuna wanjye, mukuru wanjye undutaho gatoya, uwo tungana cyangwa wenda gushaka gushinga urugo. Urugo iki gihe no kwihangana. Naba mukecuru, umuntu wese no kwihanganira. Urugo no kwihangana, umugabo nakunanira ntuzabisakaza ngo abantu bose babimenye. Ushaka kumva ndi kuvuga gutya ku mugabo wanjye, ntago ndi kumuvuga nabi. Ndi kuvuga ubuhamya bw'ibyambayeho. Kandi nawe yarabyakiriye ntabirenze. Yewe Mana, hari n'igihe yigeze mfata neza ku rwego nkubwe uzi icyatumye ndashaka. Nuko hari utuntu twinshi umugabo wanjye yajyaga nkorera undi mugabo. Hari utuntu twinshi umugabo wanjye yajyaga nkorera abandi batankorera. Urumva utwo ntago natukubwira nibanga jya nijyanga abandi bagore bazajya kumushaka je. Ubwo nahise numva. Yarakaze. Urumva utwo twose nabo abadamu bari kunyumva bajye rwose pe ujye wirinda ko umugabo wawe wamubwira nabi cyangwa ngo nimushwana utupanga kuzashaka undi mugabo kuko abagabo bazabamara mu gihugu.
cyangwa ku isi yose ukabarangiza. Rero urugo rwubakwa no kwihangana mbere na mbere. Ikindi abamama ntibakigira ibanga pe, biri mu bintu bijya bimbabaza. Abamama bakwiye kubikirana ibanga. Umumama mugenzi wawe nuzajya ugira ikibazo jya ushaka umumama w'inshuti yawe uvuga ati ambere inshuti pe, ubimubwira ari umwe umubwira ati mfite ibibazo umuruhukireho, mufatikanye kandi ntubimubwire ugamije gusebya umugabo wawe, mufatikanye gusenga. Gerard, gusenga birimo imbaraga nyinshi. Sifa uzi ko hari umumama wamaye ubuhamya nyine agize ikibazo umugabo we yaramukubitaga ntahahe ntakore, umugore akaba ari gukora wenyine. Ndabyumva mbishye, ariko ni nabyo byeze ngo akaba afite ahantu akomeye cyane akora ibintu neza muri cya gikorwa cy'abashakanye. Yego ndabyumva, babyita ngo n'umushyikirano w'abashakanye. Mu mushyikirano w'abashakanye akaba ari umuntu urenze, none aza kuganiriza mukuru we. Yego bavindimwe aranguti mugabo wanjye giwe arankubita ugira gute, undi ati nta kibazo afite cy'umugabo, ati nta kibazo arahaha buri kimwe cyose aragikora, urwo rwose rumeze neza. Atariko mu mushyikirano w'abashakanye nta kigenda. Yego aho rero birapfira cyane. Birangije umva yagiye kumugisha inama yuko amukubita adahaha byose atariko shoboye kiriya gikorwa. Sibwo mukuru we yabyumvise, yamuciye inyuma ati nukwemeze, amugira inama ariko ajya no gushaka umugabo wa murumuna we bakajya basambana biturutse kuri ya nama yagiye kumugisha. Tujye tumenya ngo tuyagisha abantu inama bari bo. Kandi disi umuntu naza no kukugisha inama urumva yaramuhemukiye mukore ko sari komeye. Ariko nanone biriya bintu byo byahari ahantu hari abahita muri harimo password ikomeye. Burya iyi password yari ntabwo bukwe kwifungura buri muntu wese, ni password y'ibanga uba ugomba kugira ahantu yihinira. Nujya kuyiganiriza umuntu ujya ubanza ngo yibaze ngo mbese nyine ninde. Burya hari ahantu ni n'ahantu hari amarangamutima menshi kandi umuntu wese aharanira gukenera kumenya. Burya nufungura n'umuntu umutima wawe uzinde kumufunga no password yo hepfo, basi uzamuyaho haruguru ariko yo hepfo buyirinda. Kira password mu mare y'ibanga ukwemo ibintu byinshi, yubaka urugo irarusenya. Ubwo rero abagabo bari kunyumva mujya mufata n'abagore neza kugira ngo batavuga iyo password yo hepfo, kuko umugore ayivuga bamukubisa iki inkoni ziri mu bintu bitatu bishaka gutuma umugore amena ibanga ry'urugo. Inkoni zikubisa umugore kama n'ubundi niho handi nararushye, n'ubundi ntabwo abigenzaga neza ibyo byose bavuga inkuru zabangaha biba byabarenze agahita agashaka ajya kuvuga kugira ngo aruhutse. Ubwo rero ndaho ngaho gusa mbwira abamama ngo nugeraho umuntu akakuganiriza jya umugirira ibanga rwose. Nugeraho ngaho umuntu akakubwira ikibazo afite jya umufasha gusenga mu cyimbo cyo kumuteza isi. Kandi inshuti z'Imana burya abagabo barakundana baturusha ikintu gikomeye. Abagabo benshi bo baturusha kugira ibanga, n'abamama baze tube gutyo. Abamama baze tube gutyo, umuntu nakuganiriza cyane ko ababyeyi turi gukubitwa inkoni imwe, namwe abagabo muri gukubitwa inkoni imwe. Jera yimbwiye ndakugurira icyayi, turi gukubitwa inkoni. Twebwe abamama turi gukubitwa inkoni imwe, namwe abapapa muri gukubitwa inkoni imwe. Nuyimbwira ndakugurira icyayi. Subwe inkoni ni inkoni umugabo akubitwa ni ne umugabo akubitwa. Oya ntago ari zimwe, ntago zimwe. Numbwira iyo umugabo akubitwa ndakugurira icyayi. Subwe uyu mugabo akubitwa ni yihe? Subukene se? Jera urakoze cyane. Uzi ko ushaka kuba umuvumbuzi n'ubukene zakugurira abantu bazamfasha kukugurira icyayi bitegure n'ukuri. Abagabo bari gukubitwa inkoni y'ubukene. Uri kubyumva cyane cyane muri Afurika niho hagarijwe n'iki kintu. Urumva abamama nabo bagakubitwa inkoni imwe rutete ni y'urushako. Inkoni y'urushako tuyihurijeho 90%. Udafite ikibazo cy'abana cy'umugabo kamukubita amuca inyuma, watamuca inyuma ntamuhahira, watamuhahira yamutanya abana. Icyo kibazo twese tugihuriyeho abamama 90%. Abapapa nabo bahuriye ku kibazo cyo kuba akazi bakorana ibyemero. Ifaranga bari kuzishaka ko ntibazibona. Izo nanjye nabuze amafaranga. None bigatuma rero baba mama rero bahuje cya kibazo kako bagihuriye bose. Iyo badahuye ngo baganire bakomezanye, babwira ati nanjye natangiriye aha bizaza. Ihangane mugabo muri ubu buryo. Aba bamama badahuje ibyo bitekerezo mu mwafasha undi barasenya ni ngo urugo barusenye. Iyo bahuye bose bahuje mu mutwe umugati duhita tubivamo nabonye kibire hari agifite amafaranga dusenye
icyo gihe ingo zirasenyuka bisaba ngo uhe n'umubyeyi wakamiritse akubwiye ngo komera nibyo bikenewe ntihagikenewe kugira inama umuntu inzara yo gusenya ingo kuko ubu muri iki gihe viziyo turimo abagabo ni bake abagore turi benshi umugabo uramuta bagahita bamutora niyo mpamvu nahisemo kugundira umugabo wanjye ndamusengera iyo asohotse mu nzu niyo adahari nguma nsenga ngo mana umugarura amahoro kandi muri cyo gihe yari yagutaye mutabanye neza naho naramusengeraga nta bagabo bandi bazaga bati sifa se tujye ko twigenza none se bareka kuza gute yego urabona nubwo bimeze uko ntabwo ndi mubi cyane sindi mwiza cyane umugore amaso meza umugabo wanjye twayikubwiye aratangiye mana yo mwijuru urumva mbere mwiza umugabo wanjye noneho rero ariko nanone hari n'abandi bashaka kubana nababera mwiza ibyo ntabwo bibura ni mu buzima busanzwe isi igenda isimburana ariko rero icyatumye mbasha gukomera pe nuko nzi ko nanjye ejo nakosa ikigabo cyazaga gifite amafaranga kikabuti gira uko ngenza nanjye gira uko nkugenza wabashaga kubyitwara mukavuga uti oya ndakijijwe pe nuko nta muntu byimenyaho ariko nicyo gihe nari nkijijwe icyambere nabifashijwe no gusenga numvaga ko ibintu byose ari satani yabizanye numvaga ko uwo mubyeyi uko ndi bumubabazize umugabo nanjye wanjye hari undi wambabaza ubundi nge ikintu ubundi nge ntakorera umuntu nanjye simba ashaka kugikorera undi nuko ngewe nahamagaye na niko iwacu batureze kandi na Bibiliya niko ibivuga ugenza uko ushaka ko abandi bakugirira nawe ari kugirira abandi ngendera rero ku migenzi ya Bibiliya cyane nkunda no gusoma Bibiliya kuko iri bimwe mu bintu byampumurije bikanafasha rero uko wagenje Bibiliya ivuga ko ariko uzagirirwa inkota wicishije nawe ni uzicishwa bivuga ngo nubabaza umuntu none nawe ejo umenye ko ejo nawe uzababa bivuze ngo nuca inyuma umugore wawe cyangwa umugabo wawe bivuze ngo nawe bizakubaho ni bigomba kuko uko byagenda kose keretse amaraso yese uko wabigenza kose uko wabaza umuntu nawe uzagira igihe nawe ukababara cyagiye nawe uzakiriramo umubabaro buryo dukoze kenshi bya bikomeye nk'ibyo byose yego akenshi ku isi biratugaruka yego hari akantu nagiye kukubwira tumaze amezi 3 dushakanye n'umugabo wanjye 3 yambwiye ijambo rikomeye yarambwiye ngo Sifa ndagutwaye ariko ngushize mu rugo ko twasezeranye ngiye tutarashaka n'umwe twabanje gukora ibyambere leta dusaba arambwira ati nubwo ngutwaye sinkunda umumama ugira amagambo menshi sinkunda umuntu nsakurisha nkunda umugore w'umutima muri ibyo byose yavuze ikintu cyatsindaga nakubwiraga urwenya cyane yego none umuntu se kundambagizaho ntago nabashije kumuhisha ukuri namwe ntewe nigirira urwenya wihangana niyo yazaga kuko yagiraga makeya nagumaga mwinosheshwaho nkamuganiriza nkamutereta nyine ariko akabibona ko bifitemo mu maranga mutima kwa kwiyankundaga yaravugaga ati niho handi ndagukunda naho nagushyira ariko ndikwana ibizami bizakunanira tubana muri ubwo buryo ibizami bye ikizami nashoboye yari yambwiye ati nkunda umugore w'umutima nukuri ndi w'umutima kuko yasanze uko asize araza kansanga nta nzu y'abandi baramfatiramo ntaho baramfatira mbega nta kintu cyabashiye kunkura mu mwanya numvaga nari ndimo ndamukunda rero gusa ikintu nagiye ngeza bambwira abantu mbona kubwira abamama cyangwa abapapa umuntu wese wishe isezerano yasezanye n'umugore we arigarukeho ako sinasiga ntakavuze nimba hari isezerano mwe maravuganye n'umugore wawe akaba isezerano wajyanye n'umusore akaba isezerano wajyanye n'umugabo wawe urigarukiyeho wongera uri sinyeho akantu uvuga ati ariko kuki naryishe ariko ubusinge byaturutseho ese sibe byaturutseho murebere hamwe rero ndumva mu by'ukuri abantu bagiye bakubasha kumbaza ikintu cyatumye nkomera mu bintu byose naciyemo nayibasobanurire sibwo bwa mbere nari mbabaye narababaye cyane kuko ibyo twe tumaze kwivuga ahubwo ndashaka kukubaza ntiwicaye ngo ubaze umugabo wawe asiko jye nubahirije amasezerano kuki utigeze ubahiriza amasezerano twagiranye ibyo wansezeranije ibyo wansezeranije wowe warabikoze Yesu yarambwiye ati ibyo nagusezeranyije narabyaye nagufashe neza mu gihe cyanjye iki gihe ntagufashe neza nyine byaranze ariko nareba nkabona nibyo imbaraga z'umuntu nyine akuzi kwakira bibaho kuko buriya mu buzima ibintu byose urabyakira kandi washatse ufite imyaka ingana 18 18 neza ngo washatse ukuze nawe mbona ntago nkuze hari ukuntu ufite imyaka mike wese bigaragara se uri umwana ntabwo ntabwo ndakana dacha uri umwana kuri gihe uri umwana jana ntabwo utawo ubu ngugu imyaka njya sa nkuruta ndakuruta dore imyaka ngaho njya ndi 6 iyo ngiye yefite ongera 10 noneho kuri iyo Bazikanye nshaje wane uziko urabona ukiri umwana mutoyi yefite imyaka hafi 50
Imana ikubabarire kubeshya gusa none ntabwo ari ku cyumweru zihana ku cyumweru. Oya ufite hafi y'imyaka 50. Ni nyine ntabwo irajyamo ubwo n'ugukabya. Ntabwo gukabya. Ntacyo ku cyumweru zabyana kwa gatandatu bucya tujya gusenga. Bavuga gushingirira. Mbese Sifa, uyu munsi uri gusarura imbuto zo kwihangana. Uyu munsi ndi gusarura imbuto zo kwihangana, mu mbuto zo kwihangana nakuyemo umwana w'umuhungu. Jera igihe cyarageze umugabo yaragarutse agutera inda y'indi mwana. Utanza nzabwira abantu ukuntu nabyaye bari barambwiye ko ntagera Nyamura. Ariko nkaba mfite abana ntabwo tukivuga none turagicuritse. Ariko muri ibyo byose nakuyemo imbuto, mfite umwana w'umuhungu nonsa afite imyaka 2 n'amezi, yambyariyemo igihungu cyiza cyane. Eregaga murasa nuko utajya ubyemera musiga nzamukanje mbikubwira ko umwana musa ntibemera uretse yambaye umuhungu mwiza arajya gusa na Kizito ndamwibuka ko ntiyasaga kera ariko ambo no umuhungu mwiza pe ega abantu beza mujye mubyemera navuga ngo uri igikara yemera ko uri igikara navuga ngo uri inzobe n'urugero navuga ngo ufite wivuze zemere ariko tujye tureka n'urwanya hari abantu beza pe ariko imbere na mbere Imana niyo nziza kuruta ibindi byose niyo yaturemye ariko hari abantu beza. Icyo gihungu rero kwihangana yambyajemo iyo mbuto y'umwana w'umuhungu nkunda cyane yitwa Isaac. Yutihangana ntabwo nari kumubona. Rero nugeraho ugiye kwanga umugabo cyangwa umugore ugiye ureba no kubana mwabyaranye wibone ndetse ko nanze uyu mugore aba bana nzabasobanurira iki nibakura. Ese ko ndi gukubita umugore wanjye abana bareba ejo mundi abana banjye nzababwira ndi kubaha mbutoki wibaza ngo ko ndi gusambana abana bandeba kari abakobwa ejo bo bazasambana bingana iki aho nusibuka kubagarura igihe cyararenze. Mbega nukuvuga ngo yambyajemo imbuto nziza y'uwo mwana w'umuhungu na Christian na Yannick Mukunzi. Umwana witwa Yannick Mukunzi yitwa Yannick ariko ko yakuntu nkunda Mukunzi Yannick ndabita nteranya Yannick Mukunzi na Isaac. Ikindi nkunde umugabo wanjye amazina y'abana banjye bose n'abakinnye gusa reka da ngaya tandikanye wumve akunda football cyane ariko simba numva ko yatanije mba nshaka ubundi mu bushobozi bwanjye asaba Imana nyanyisaba izambe ekra iteshyamo byose yigo ajya urebera mu nzu namara kubureba tujye kuryama uzayibona Mubabare mubere uyu mudamu televiziyo agira itunge nawe azaze n'iki kiganiro umva nk'uwo mama wadufashije akama nk'iyo nkunga ntabwo Sifa n'ukuri yaje hano gusaba yanze ko dutangana nimero de telefone ze urumva nuko uwo mudamu arangije ati tumufashe kuki uwo tamufashe kubona ka televiziyo hano nabo twaje gusaba ariko hari abantu bafite imitima myiza situno no bafite bakavuga ati bafite hari abantu baremwe mu bumana ariko umuntu akakubwira ngo genda ngo kanda kanya ugasanga ushanze 500 mwabantu mwaho muri mwese ngijana ry'akarikira kuri telefone 10,000 ese kwanza ngewe njya nkora amezi 6 ubundi njya nkora amezi 3 ndi kudeya simbona 80,000 nyakora nyarya ariko kuma umuntu umunsi umwe gwakoreye surprise arakubwira ati jya guhaha none uyu munsi urahaha gute ushaka guhaha gute abo bantu mwubahwe Imana yo mwijuru ibongeye kasi nibyo gusajera ubugingo buriho Imana izabaho ubugingo cyane kuko nabonye ari imirimo abantu nanjye Imana izangire neza nzaje mfasha abandi bantu ni imirimo uburinda kikirwa kandi jera ntago twamenye gucyo gusa nicyo utanga nukuri pe hari umuntu wese kunyoheza 50,000 ahita arambwira ngo ushakemo umuntu utishoboye uyamufashishe 7,000 kwitana umva umwuka nyemeje kumuhereza 10,000 undi muha 5,000 undi muha 2,000 enijya asigaye ayasigaye ngiye kuyamara kuko ayasigaye nahise nyishyura inzu 30,000 kwezi noneho amafaranga make cyane asigaye nahise ko njya kuyahahisha mu isoko uwo mwanya nkirangiza nakubitaye no bitamukiza Joseph yaguha ubwo buhamya maze kumusuza mutambutse niho wampamagara arambwira ngo umuntu guhaye amafaranga yewe twadraganye gute uwo mwanya buturambwira ngo hari umuntu muhaye ubutumwa bwawe ngo ndagira ngo ashaka ko muzabona ubushize umwanya arambwira ngarabinyoherereje so ndavuga ati witeka we nyakubaha Imana ushimwe ko nawe ujya wibuka imirimo y'amaboko yacu ikora muri twe kandi Imana ntiteze kuzava mu ijuru ngizenga impereza igare ngize impereza inzu usibye gukorera mu bantu nkuko ikora mu muntu akari mu muntu ubu ntabwo urare mu muntu ntabwo aremye umuntu jera gute
ntabwo ujya urema umuntu mfite abana none se nyine wakoze umuntu mvuga kandi nyine ubwo Imana yagukoreyemo urema umuntu inagukoreramo izamuye gukoramo umutungi umuntu nawe ageze ku rwego yishoboye n'abafasha abandi natwe ni uko nguko niko Imana yabigenza mu by'ukuri. Nicyo kiganiro numvaga nashaka kubashyitsaho. Unaduha ikiganiro cyiza ku buryo ari inyigisho zikomeye kubashakanye kubana no kuri birashoboka ko Imana kugire neza no ku basore bakunda burya hari ukuntu tujya tugirirwa neza Imana ikakugira neza ikagukiriza nk'umuntu wawe Imana ikakugira neza ikagufasha ugahiga ujye uhiga uvuga uti ndashaka gufasha abakene niba ari ikintu mutazi no kuribwa n'inzara n'ubukene ukifuza ukabura icyo kintu niba utakizi ushima Imana uvuga uti haleluya. Hari igihe inzara yigeze kundya umwana wanjye w'imfura arambaza ngo turarya iki ndamubwira nti rero reka njye gushakisha ibyo kurya mbona nta byo kurya ndi bubone nahise ko nterera umusozi witwa Murya n'amaguru naciye mu kayira gakomeye cyane cyane bita ku muguri ndazamuka nirengagije ko musize mu ruko mugiye ko ngiye kubishaka ko ntaho nari mfite mbishakira nahise njya gusenga suko ntazi gukora hari abantu babona turi kuvuga gutya nge nzi gukora ku rwego amafaranga ubundi nzi kuyashaka nzi kuntu 100 babibyaza 200 nzi kuntu mpaye miliyoni nayo byaze 2 mu mwaka umwe mpaye Emily ukambwira ngo iyi miliyoni yanjye nguhaye uzayibyaza miliyoni 2 uyinsubize jera nabikora uri kubyumva nzi kuntu nahinga mpingishije 200 nkabyazamo 400 noneho hari umuntu ukubona akajyana uko utazi gukora hari n'igihe ukora bikanga bitewe n'icyo bita karande ni ikintu gikomeye inyatsi ni ibintu bagutaho ariko igihe kikanga ariko igihe kikajya bikemera noneho karande umuntu uyifite ajya gushaka akazi ntakabone umuntu ufite karande arabyara agapfusha abandi babyara bakarera ikurwaho n'amasengesho yo kwitanga gusa amasengesho twibwitange waba uri umunyagaturi kuri kunyumva waba uri umwisilamu waba uri umurokore aho usengera hose amasengesho y'ubwitange ni yajya ashobora karande. Reka dusoze nanjye ibintu bya karande ntabwo nabyemeraga ariko ndi umukristo wo muri Kiliziya Gatolika twigeze kujya kwigana bita muri communauté de l'Emmanuel batwigisha n'ahantu basenga cyane basenga nk'abarokore ba mugani batwigisha karande ati muri Katolika bazi karande bavuga karande nuko bati karande zibaho ariko zikurwaho n'amasengesho aya n'aya amasengesho nyine akomeye wabihaye umwanya barabikwigishije wese umva bibaho yego ese numva bibakura kurikiza umuntu ugasanga niba so yari umusinzi nawe umusinzi byanga byakunda amana yari umusambanyi ruharwa habonekamo umwe nawe ntabwo muba mwese habonekamo hari igihe ufata karande zo kwa nyoko cyangwa zo kwa so bibaho cyangwa se ntunazifate cyangwa ntunazifate n'izambaraga z'Imana kubw'amahirwe no amahirwe urakoze karabyumvishe kabisa warizi reka dusoze rero dusoreza no ikiganiro cyacu wakoze ndacyako abantu bize nanjye ugira ngo sinize urize nukuri ikindi numva nasoza nge mbabwira numva nukuri pe hari ikintu numva aba papa nababwiraho umupapa cyangwa umuntu abantu abapapa bubatse urugo hari ibintu byo kujya bibabaza abadamu abapapa bataha nijoro kuki ubona umwanya wo gutaha nijoro mu rugo ukabona umwanya wo gutaha saa 8 z'ijoro cyangwa saa 6 z'ijoro ukajya kuhereza abo hanze cyangwa mu kabari no mu zabara ntuhe umuryango wawe kandi ukeneye ko muganira ndangije mpugura abantu bubatse ingo yaba bari kunyumva bari mu bihugu byo hanze yaba bari mu Rwanda mu bintu bya mbere bifasha umudamu pe akakuba nukukubona ntutaye kare nk'inyoni ariko nibura ugatakare nawe akagiye igihe cyo kukubona mu maso umuryango ukakona abana bakakwakira yeka kwe nabo bagukunze kwenza abo hanze yego none iyo utaha nijoro abana barakwanga kuko babona kuhereza uruhara abo hanze cyane igihe kinini ni byiza rero ngo utahe kandi ugataha wishimiye nkaba nabona aho kwibutsa abamama benshi bajya bampamagara bakambwira ati ngewe umupapa atashye ataha yijimye mu maso ababaye naza ababaye inshuti yanjye ndangije nkubwira naza ababaye uzamusekere burya guhora usekera umuntu bimutera kwibaza ntari kusibumba ndakariye ndi nayo igihe kikajya kiga guseka rero murakoze abankurikira abanyumva amazina ni yandi ntagahinduka Sifa Mukandayisenga ariko se wenda dusoreze ku iki dusoze abantu nibona ukuntu wafashe umugabo wawe neza akaba uyu munsi ari mu rugo nta kibazo mufitanye ntibavuga ko wamuhaye inzaratsi erega jera ko ngo zireze inzaratsi zireze ariko ntabwo tuzi aho ziri none reka nkubaze nta nzaratsi zibaye ziriho abagore bakubitwa ni benshi abagore
ziri hese bari igihugu kiri mu burasirazuba hari inzarati za mbere umvise hari nemera n'abanyakigali umvise nemera bajya kuzishaka umvise inzarati zibaho ni imiti bagutera umugabo akakwanga yagenje mu nzu kumva inzira ikunuka inshuti zanjye mumenye ko ibyo bintu biriho hari imiti bagutera banteranye igukunda yo ntabwo bayigwa imiti yo gukundwa iyo miti ntayibaho kuko hari imiti gusa bagutera umuntu akakwanga ni imiti y'akarindagiza niko bayita ambo cyangwa bakayigutaho kajya uhora ugenda mu nzu bakayita mu nzu umugabo yakunjama kumva inzira ikunuka ariko abandi batumva kwinuka kandi kuko baba baramaze kukwangiza wowe umudamu ikintu nimba kumenya ko wanduye gutyo fata amazi mu nzu iwawe inzu y'umuntu yose iri mu rusengero yashyire mu ibasi nini yageho yasengere mu izina rya Yesu ufite Bibiliya cyangwa igitabo Bibiliya ntagatifu urambura uvuga ati mu izina rya Yesu nikuje imyaka n'imikoshi nurangiza yiyuhagire ujye mu cyumba yamenemo mu izina rya Yesu imikoshi zahita kivamo kabisa cyambere no kwizera icyambere nuko azarinzi ko tuzabonana yego ko tuzabonana Jera ariko nuko tuzabonana nese kubera Imana rero ndangije mbashimira abankurikira abanyumva bakashera subscribe n'ibindi na share comment byose byose murakoze abampamagara kandi no kuri penshimira naho ngeze urishimye uyu munsi ndishimye ntago kuri ndabona afite umutwaro ubabaye cyane uko byasa kose imbere ni heza tujye dushima rwose gusa ikindi namba narangirizaho nawe ndagushimiye uburyo ukoresha ikiganiro uburyo uganiriza abasangiza ngendo bawe bijya binezeza cyane ngo ndagukurikira kwica no kureba uburyo abantu baganira bikora ibiganiro nyire mbega mwebwe mwarabiremanywe murakoze cyane natwe tuzajya kubishimira uko mwakoze cyane rero kuba natwe mu kiganiro inkuru yanjye hamwe na Sifa Mukandayisenga aturutse Cyangugu aza kuduha ubuhamya bwe hano i Kigali n'iby'igiciro gikomeye cyane yanagize ibyago tumubwiye tuti Paul yapfushe musaza we ukoze cyane kuza mu bikomeye ariko nta kundi yaragiye nta kundi tuzahurirayo twese niyo nzira sibyo ukomeye cyane Sifa mwarakoze kandi kunkomeza murakoze cyane Imana ibaho umugisha nitwa Rweme Mbabazi nawe utaha may God bless you kandi dukomeze kubifura twese murakoze